Nk'ubu iyo ubonye buriya utekereza gute? Njyewe mpita ntekereza ko ndi hamwe n'umutimu. None se iyo wibonye ukandeba, ukareba na nyoko, buriya utekerezaga ngo? Umaze ubundi ndeka mubwire, ubundi mwese sinabatinde. Wowe uri umutimbwe n'amafaranga ugira, ubundi nawe wambyaye. Wamenye ukuntu nyoko namujingiye? Uzongera kumbyara wowe, ibikoti bishaje, nanjye ibi myenda yancikiyeho, imyenda yancikiyeho nawe. Nzi ko nakubwiye ngo nzakubyara ukamubyara. Nyine ndi kukubwira, uzibeshe kongera kumbyara, niyo haba mu bundi buzima utibeshe kumbyara, ubwo ufite na rumanye ine riraje. Ariko ubundi iyo urebye ku isi ubonaga atari heza. Ni heza se ngo wageze ku isi? Nuko agiye hera. Inde nyoko ndabizi, siko nari numvise ngo yagiye gupeza rira ruguru mu murima, agenda abizi. Ariko si niko wabona atari kijabo koko? Ah. Ariko sikaza nkubaze mu. Ubyo ni ubundi niba ari kijibwe si wamuzanye, ari wowe umuyobewe. Kaza nkubaze. Kaza nkubaze. Ibibazo byawe nawe. Jewe nyoko ndabonaga wabamo umuntu muzima. Kandi nta n'umwe muzima urimo. Ako Yezu Kristo. Ntaturi bazima muco. Aya none ngiye nkubesha? None sikaza nkubaze. I will tell you true, nakubwiza ukuri, nicyo bisobanuye. Ayi turufuru turufuru. Warashime ni warafaka me, ntabwo wabimenye, ngiye ndizi kuvuga Icyongereza. Ikibazo cy'ibisaza nkamwe nawe, n'ubundi nubwo nzi agafara Akongereza gakeya, n'ubundi wanze kunyishyurira amashuri, n'ubundi nanjye ndikeya. Ejo niba nk'igisaza nkawe nkandavura, uzavuga ngo umwana wanjye yigize ikinani. Ariko kaza nkubaze. Shira akaguru ku kandi nanjye ngashireho mpangara ngo uhangane. Kaza nkubaze nyine. Ngahabuza. Ura nyoko agiye mu Buganda. Aja muri Kongo wakurikirana. Inde? Nyoko. Akaja mu Buganda, akaja muri Kongo wakurikirana. Naje mu Buganda niho ntazi muri Kongo sese y'amazi. None ngiye mu Buganda, ariko akaja muri Kongo waje he? Naje mu Buganda, oya, ngo ngiye. Nyoko agiye muri Kongo, aja mu Buganda, noneho waje. Naje muri Kongo. Kaje wawe kaje muyimbwa kavuna umuheto. Waje muri Kongo waje Kandi none no mu Buganda sinagiyeho, ubundi nasubirayo kabiri. Kwera kwera. Kuko bano basaza baje batubwira inkuru nyinshi, ariko izo zose nzemeye pe. Oya, umva sha, twe twarakoze kuva kera. Simwakoze iki muri? Reba ziriya ndege ngo niba ari za drone. Iki? Drone. Drone. Muri kutubesha iriya yigendagamo, nubwo ubu isigaye inakoreshwa ikoranabuhanga. Akabura uzi kuba nagasaga nkadasembuka nkataje hasi kandi iri gucumba. Ukagira ute? Nkasimbuka kangira hasi gatabiramo. Yabaye iki? Uvuye mu ndege yabaye Nive mu ndege. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo ni indege, baranayirasaga nka guca yahanuka, nkamanuka ndi kuyisunika ashaka kugira itagwa nkayifata neza. Ego kinyoma. Akabura muco bibi bya ibisoza bikutubesha. Wayidurira. Ariko ubundi muranabizi, uriya perezida wa Amerika niryo wanamwimitse kugira ngo Umwanya umwanya mubyi. Amafaranga mana yishyuye se. Ntanyambuye se. Arakwambiye perezida wa Amerika. Ibisoza biri kubesha muco. Njye ndambiwe ibinyoma by'ibisaza mwa bisaza. Kubesha. Njumva njyewe mu ntambara ya Shikarama na Hitirene uzi ibintu nakoze? Wakoze iki? Ewe we, nagenderaga ku kibabi. Izi nkuru ndazirambiwe, twigandarira cyane n'ibindi mwa bisaza. Kuko Ariko uzi ko iterambere rihari mwa? N'iteranyuma riracyahari, none se ubundi iteranyuma ryo hari aho ryagiye? Ubundi ubonaga njye ntaberwa gukina comedy. Wabishobora se? Ehi. Ariko n'umugani nyine nyabona wabishobora, nuko nyabona n'ubundi kubera kuragira ingurube cyane byakubase. Reba ikoti ryanjye. Ibyo nta kote ririmo, ibyo bintu byihorera, umugani wa Musinga. None ubundi urabizi nafunguye channel yitwa Bihemu Comedy rero. Vugisha ukuri. Ni ukuri. YouTube? Iyi YouTube. Uzi ko umaze kuba umubosi, usigaye ufunguza YouTube? Nyine nabonye ko ntabishobora gukina comedy, nayifunguye. Uravuga ati haguruka, urashoboye. Eh, cyane. Tinyuka, urashoboye munyarwanda. Iyi. Bwira rero ukuntu yitwa. Yitwa Bihemu Comedy. Bihemu Comedy. Comedy kuri YouTube, buriya babibona? Kuri YouTube ubu na video ya mbere yamaze kugerayo. Reka nje kureba Bihemu Comedy kuri YouTube, n'abandi bantu nimuje kureba kuri YouTube ni Bihemu Comedy, ariko ntugahemuke. Oya, nabyigiye kuri Noboneri Comedy. Ingo. Iyi. Ubwo nibabanza baje kuri Bihemu Comedy. Eh. Mwanyarukira sha. Cyangwa kandi se gusikarayibu sha. Uzangurira n'isabune rero, n'ubu musitani nabuze isabune yo gukaraba. Isabune gusa, ndakugurira n'ikintuza sha, ikidiga. Kandi nawe nta sabune wari wigurira, I hate you. Mucunyi. We sha, biriya bijumba gute wabiriye wenyine? Birakureba none se wowe ubundi ko by'amabungu ko nawe wayariye wenyine, nanjye nabiriye. Sha umva, urwo rutwe nzarusatura ntituzahura, ibiriya bijumba twari twabicukuranye. Uzibeshe umwana, nzahita mbwira bari abakuru banjye sha, nawe bagukubita. None se ubundi ko nawe ibintu tujya twiba byose ujye ubijya wenyine, nanjye nabijya ukarakara. Uzibeshe sha, nawe mbese ubundi wananira. Sha noneho nzareba nje ko nagwanye muri Hitireni si, nzareba ko uzandenza amavi wowe.